agaciro ka ya mayu USD. Hanyuma rero iyi exchange, yes, tuje kubereka uyu munsi ni exchange ukiyandikishamo ugikreye account ukimara no kuyiverifya uhita uhabwa ama FMC 2500. Dear friend, reka dufate karicureta. Fata niba FMC imwe ifite akagaciro ka ya ma USD kuba na FMC 2500 urebe. Reka tubikore. Reka mbanze nkopi akagaciro kayo. Yes. Kambanze nkakopiye. Okay, mbanze nkopiye akagaciro ka FMC. Yes, dore ndagakopiye. Hanyuma ngiye kujya muri calculator. Ngeze muri calculator ndapestingamo akagaciro kanje. Hanyuma tugiye gukuba na FMC 2500. Yes. Urabona ko ni dollar 1,666. Ibaze ugi creating account guhabwa bonus ukanayabikuza, dear friend. Yes. Ntagari nka za applications ziguha bonus yo kureba gusa ari kutabikuza. Ni ukuvuga ngo iyi exchange itandukanye n'izindi, kuko izindi iyo ziguhaye bonus zibari virtual. Yes, bakubwira ngo ni trading fee rebate uzayikoresha utradinga kugira ngo utradinge nta fee ukaswe, kandi nabwo bakayiguha kuko wa depositinzeho amafaranga runaka muri exchange. Icyo usabwa ni ugucreatinga account unyuze muri link iri muri description y'iyi video, then ukanayiverifya ubundi ukabona bonus yawe. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo ubu tuvugana, yes, muri Binance USD imwe igeze ku gaciro cyangwa se no ku zindi exchange. Ni ukuvuga ngo tuvugana USD imwe igeze ku gaciro k'1,157. Imagine aya mafaranga 2,250. Yes, nta kindi kintu ukoze, nta gishoro usabwe, ari ukuregistaringa account ukanayiverifya. Ikindi kintu, muri exchange ntago birangirira kuri iyi bonus baguha. Wibutsa ko iyi bonus kugira ngo uyibone ari ukuba wanyuze kuri link. Yes. Hanyuma nkwibutsa ko na link iri muri description ya video. Hanyuma ntago biba birangiriye aha. Nawe ukigera muri exchange ushobora gusanga muri link yawe wayisharing undi, nawe agahabwa ama FMC 2500 ndetse nawe ukabihabwa. Ku muntu ushaka gukorera amafaranga rwose iyi exchange irimo amafaranga. Already iyi exchange irimo amafaranga. Yes, wowe banza joining exchange ari byo ngiye kukwereka uburyo joining iyi exchange, ubanza ubone niyi welcome bonus, ubone ko ibintu biririyo kandi biri clear. Tudatinze rero reka turebe uburyo umuntu ajoininga iyi exchange. Ntiwihutishe video, ukurikirane step by step kugira ngo ataza kugira ikintu kikwisoba ukayoberwa ukuntu uri bubikore, kuko buri kimwe twagisobanuye muri iyi video. Let's go. Okay, ni ukuvuga ngo ubu ngiye gufungura account kugira ngo nkwereke urugero rw'ukuntu ubikora. Hanyuma urafungura link iri muri description y'iyi video no muri comment ya mbere link irimo. Ugifungura link uragera kuri page imeze gutya. Ikintu uri bukore uruzuza iyi page. Uruzuza iyi page iri hano, urabazwa username, email, password. Hanyuma ngiye kubyuzuzamo. Yes, uruzuza username, email na password. Hanyuma hano hari password na confirm password, urayishyiramo inshuro ebyiri. Yes, hanyuma hano kuri response nta kintu uri buhindureho. Ngira ngo ibintu biragaragara. Urahituza ukande hano hasi aha handitse register. Yes, dizera turimo kugendana. Ntago ari ibintu bigoye ku muntu wabonye uburyo dufunguramo Binance, nibi biroroshye cyane. Ya already ni ukuvuga ngo ubu ngubu maze gufungura account yanjye. Hanyuma ngiye kuverifya email, yanjye. Ni ukuvuga ngo ngiye kureba code nohererejwe kuri email yanjye, then nze nyishyiremo, ndayishyira hano ubundi niverifiye. Ni ukuvuga ngo email yanjye nayigezemo code ngiyi,
ndayikorera copy dore code ni ingiyi yes ndayibona hano yes ukandaho n'urutoki ukagumishaho ugahita ukanda hano kuri copy code ubiyikoreye copy hanyuma ngiye guhita nsubira muri browser yanjye narindimo yes dore ngiyi nkigera muri browser ikintu ndi bukore ndaza hano ni pastingemo dore ngiyi nukuvuga ngo kimara ku pastingamo already ntisemba activated automatically hanyuma urahita ugera kuri page imeze gutya like this one yes hanyuma ukigera hano reka nkwereke ikintu rwito kurikizaho urahita ujya kuri Google Play Store yawe tugendane urajya kuri Google Play Store uze hano muri search yes aho searchingira application ze bitewe n'ubwoko bwa telefone yawe muri Play Store muri Google Play Store usachingemo application yitwa FM Cpay yes dore hano isinazamo yes urahita uyisachinga ngiyi urayibona ego ifite iyi logo imeze gutya hanyuma urahita ukanda kuri install utegerezeho gato ibanze ibe installed application imaze kuba installed ikimara kuba installed uraza ukande hano yes then ukande hano kuri open uyifungure nzere ko turimo kugendana step by step okay nukuvuga ngo urahita ugera kuri page imeze gutya yes bashaka kudahita bagusaba gusigninga in ukagera hameze gutya urahita ukanda hano handitse sign in kuko already sign up yo uraba wayikoze kwibutsa kuri buhere muri browser ukabanza ukiyandikisha ukabona kujya muri application ya ugikanda sign in barakubaza username yawe na password hanyuma ngiye kubishyiramo ya ibyo uri bushyiremo ni bya bindi n'ubundi wafunguye uriwe wafunguriye muri browser hanyuma ukimara kubishyiramo username na password wabishyizemo uri tuzukande hano handitse sign in bizera birimo kugaragara urakanda sign in yes bambwiye gushyiramo gukonfaminga code ije kuri email ndahita njya muri email yanjye nyirere dore code ngiyi ndaza nayo nyikopiye then mpita njya kwipestinga ya ndahita nza hano nyipestingemo then urahita ukanda confirm ni ibintu byoroheje cyane cyane ugikanda confirm urahita uhura na page imeze gutya ikubwira ngo your account has been identity verification please complete identity verification aha hantu tuhagenda ni neza dear friend exchange za cryptocurrency ziba zizewe ku rwego rwo hejuru yes mbese ibimeze nka banki yawe ibimeze nka banki yawe ziba ziri trusted mu buryo buri hejuru cyane ariyo mpamvu bagusaba ku verify account yawe kugira ngo babashe gucunga umutekano wa account yawe hano ntabwo nta manyanga bamo wenda ngo ube wabura amafaranga yo gucyo cyangwa se ube washyira amafaranga nyine mbese hazemo ibintu bona bitari Reddit hanyuma rero no kuvuga ngo ubigikurikiyeho no ku verify account wenda hano mbi cancelinze cancel ya no kuvuga ngo ukigera muri account yawe reka tujye hano ahangaha kuri profile urimo kuhabona ukihakanda bakwereka email yawe bagahita bakwereka yuko uri unverified hanyuma ikintu hita ukora wowe uhita uza hano handitse verify now urimo kuhabona ngira ngo yes ndizera urimo kuhabona yes barakubwira ngo uverify account yawe kugira ngo ubone access yo kuba wakora deposit wakora trading wakora staking n'ibindi mbese uhabwe access kuri ku buryo bwose buri hano muri iyi exchange ube wabukoresha ubugireho access by'umwihariko ubashe no kubona bonus kubera ko uri wamaze kuverify account yawe ahantu tuhagendane neza cyane yes tuhagendanimo neza urebe uburyo account ibamo verify
verified hano hantu abantu benshi bijya bibayobera ariko nta kigoye kirimo no kuvuga ngo icyubazwa ni verification yawe. Yes. Hanyuma ari byo tugiye kurebera hamwe nkwibutsa ko exchange ari exchange yizewe cyane ni like bank account. Hanyuma urakanda hano kuri verify now. Abantu basanzwe bakoresha Binance barabimenyereye. Ugikanda verify now barakubaza uburyo ushaka ku verifya. Yes, barabanza bakwereke uburyo ugiye ku verify account, personal information na government issued ID. Hanyuma uretuza ukande hano hasi handitse verify now. Urimo kukabona. Yes, ugikanda verify now dore ID niyo ibi recommended. Ubaye utanayifite wakoresha driving recent, wakoresha passport, ariko hano tugiye gukoresha ID kuko abenshi usanga ariyo bakoresha. Turaza hano rero kuri ID n'ubundi biremeje, dukande continue. Ugikanda continue urabazwa government issued ID card. Icyambere bari bukubaze ni your country, turahitamo igihugu cyacu Rwanda n'abari mu Burundi nuko mubikora ndetse n'ahandi hose waba uri. Urabona ko hano ibihugu byose birimo already. Hanyuma urahitamo rero igihugu urimo. Twebwe reka twikire mu Rwanda, barakubaza izina rye rya mbere, bakubaze izina ryawe rindi, bakubaze igihe cy'amavuko, bakubaze nimero y'irangamuntu, then bakubaze umujyi, akarere n'izindi address. Reka mbyuzuzemo. Ni ukuvuga ngo ukimara kwandikamo hano aha ndetse n'aha ngaha, ukimara kwandika izina ryawe rya mbere n'irya kabiri, dore ikintu uri bitukurikizaho. Reka nkikore ureba kugira ngo hano kitaza kugucanga. Uraza hano ni ukuvuga ngo uraza hano kuri birthday kugira ngo urimo kuhabona, uhakande kuri aka kantu. Yes, uhakande. Ndizera turimo turagendana step by step. Ok, ukimara kuhakanda hano haraza amatariki, hanyuma urahera hano h'ukwezi umanure bitewe n'ukwezi wavutsemo. Yes, uraza umanure bitewe n'ukwezi wavutsemo. Reka ngewe nkuhitemo. Yes, ubwo biraterwa n'ukwezi kwawe, wenda se ni ya mbere z'ukwa mbere cyangwa se ni December cyangwa se ni November, bitewe n'ukwezi wavutsemo. Mbese ni uburyo uri bubikore kugira ngo wemeze hano h'ukwezi. Numara kwemeza uramanuka hano uhita ikiwemeze n'aha ngaho umwaka nuko nguko uri bubikore. Ni ukuvuga ngo ukimara kubyuzuza urakanda hano kuri confirm ubiconfirming. Ndizera turimo turagendana step by step. Hanyuma uraza hano hasi naho wuzuzemo inimero z'irangamuntu, kanzishyiremo nazo. Yes, hanyuma dore tekinike irimo hano hantu hasi aha ngaha. Aha hasi bakubaza igihe ID yawe izarangirira, aha ngaha expires. Ubundi hano hantu abenshi niho bibacangira kuverifya bikanga. Aha ngaho uragenda uremo umwaka uri inyuma y'iyindi yose abariwo uhitamo, uhitemo n'ukwezi kwa 12 n'itariki 30. Ubundi uhituza hano ukande kuri confirm. Ndizera turimo kugenda kuko utahemeje ntago waharenga ngo bikunde. Ugikanda confirm rero barakwereka uburyo ugiye kuverifya ID yawe. Hano ni ugushyiraho igice cy'imbere, aha ngaha ni ugushyiraho backside. Hanyuma rero hano bakwereka hejuru uburyo ID yawe iri buze kubiteye. Ni uku nguku nyine uyifotore imere nk'ukapana, uku nguku babyanze, uku ntibabishaka, uku ntabwo igaragara. Nibi ntabwo babishaka, ni ukuvuga ngo barashaka ID iri verified neza like this one. Ok, ubu rero tugiye kuverifya ID. Kuverifya ID wakibaza ngo birakorwa gute, reka mbikwereke. Ni ukuvuga ngo uramakinga shuwa ko ugiye gufotorera ahantu hagaragara kandi ubundi hari kara imwe hatari amabara menshi avangavanze. Urahita uza hano, dore bari bansubije inyuma.
ukande hano kuri front side ukirakanda kamera bahita bagusaba kuba permission uhe permission then ushireho kamera yawe zo kuba igaragara neza kabisa nawe ubanzure bikoko ID yawe urimo kubona igaragara kandi ukabubona irimo hagati impande nye zose zirimo ziragaragara. Icyo gihe numara kubona ID yawe igaragara neza bitukanda ukantu kavi wemeze ujye no kuri back side uzukandemo hano yes tugendane then back side yawe nabwo uyishyiremo neza ubanzureke kamera rwose uhagarike kamera ubanzureke ku back side iri bubisomeka neza kimara kubona isomeka nabwo uremeza numara kubona yuko ibintu wabishyizemo neza ya numara kubona ibintu wabikoze bimeze neza washyizemo ID neza urakanda hano kuri continue back side na front side na back side bimeze neza urakanda kuri continue tugendane step by step ugikanda continue urahita ugera kuri page igusaba ku verify face yawe iyari nayo page ya nyuma ndizera ibintu wabibonye neza step by step barahita bakwereka ko face itari unverified urakanda hano kuri continue then uverify face icyitonderwa mbere yo kuverify face umakinge shuwa kuri ahantu hagaragara yes umakinge shuwa ko ahantu uri ya urebe neza ko hatijimye urebe neza ko hatijimye kandi nanone atari mu zuba mbese ahantu hameze neza na ufatira ifoto ukabona ko ifoto imeze neza hanyuma uhahagarare uhita ukanda hano handitse continue aha ya urahita ufotora ifoto yawe ariko mba ubanze umekinge shuwa ko ifoto ufotoye igaragara urafotora ifoto bisanzwe yes urifata selfie kamera yawe inyuma ari nayo ifotora neza kurusha imbere wenda nabwo wafotora wakoresha iyi nyuma ugashaka undi muntu gufotora so ni ukuvuga rero maze kubisa kumitinga hano bari kuvuga ko bari kubi reviewinga ni ukuvuga ngo iyo bamaze kuverifiya hano dusubiye inyuma hano wasangaga hari hano kuri profile wabonaga hari yuko bipendinze mbere hari unverified ubu birapendinze iyo bamaze kubiverifiya usanga noneho bimeze gutya byabaye verified so rero reka mbe mpagaritse video gatoya habanze habe verified nkwereke uko ibintu byose biba bimeze step by step tugendana okay guys ni ukuvuga ngo akaunti yanjye yamaze kuba verified ndizera uburyo na verifiyemo account yanjye wabibonye step by step wowe uramakinga shuwa ko ziranzira zose wazikurikije ikindi umakinga shuwa ko ari ID ari face yawe byagaragaraga neza yes hari ahantu hateza confusion bakubaza ngo igihe ID zarangirira uharebe neza muri video uhakurikire neza urebe uburyo nakoresheje kugira ngo mbe verified iyi exchange ni nziza dia imagine nkimara kuba verified ubu ngubu tuvugana urabona kuri balance yanjye bahise bampemba yama already ngira ngo urimo kubibona yama FMC yanjye bahise bayampa 2500 nkuko twatangiye tubireba muri video twabonye ko arama FMC afite agaciro kangana gutya yes already ubu ngubu nayabonye iyi exchange ni nziza nta yindi exchange yaguhemba gutya ari za Binance n'izindi tugiye tuzi ni ukuvuga ngo ukuba wakoresheje referral link y'umuntu baguhemba amavuca kandi nayo bakayaguhemba kuko
wakoze deposit ariko ubu ngubu tuvugana urabona ko already aya ma FMC 2500 nahise nyakira. Mwibutsa ko kugira ngo aya ma FMC uyabone ari kuri bunyure kuri link iri muri description ya video, akaba ariyo winjiriraho ugahera muri browser ukiyandikisha uko nabigenje kose step by step. Hanyuma ya tuje hano kuri profile. Yes, nkuko bibona hahantu hari pending already ubu ngubu habaye verified. Ngira ngo ibi bintu urimo urabikurikira neza. Ya ndizera ibi bintu urimo kubikurikira neza. Hanyuma nanone tugiye hano kuri wallet. Yes, tugiye hano kuri wallet ndagira ngo nkwereke ama FMC yanje. Ni kuvuga ngo tuje hano kuri wallet tukaza hano kuri withdraw. Uhita ubona bahita bakwereka amafaranga ugiye ufiteho. Dore ngiye mfite ama FMC 2500 ari yahagaze kano gaciro k'idolari rimwe n'ibice 66. Dear friend, nkwibutsa ko ubu tuvugana idolari USDT imwe irimo kugura 1357. Kuba n'aya ma USDT imwe n'igice 66 urasanga ari 2250. Imagine aya mafaranga. Iyi exchange nkushishikarizije kuyijoininga ukayikoresha. Ni ukuvuga ngo muri description ya video harimo group ya WhatsApp, harimo link ya WhatsApp group. Ugira ikibazo udusangemo tugufashe nawe ubashe gukoresha iyi exchange. Yes, of course. Nkwibutsa ko rwose usibye bonus uri bubone account yawe ikimara kuba verified urategereza. Yes, nturambirwe yo gusumekinga shuba ko wabikoze neza. Yes, hanyuma hano uraza gusanga habaye verified. Hakiba verified uhita wakira niriya bonus yawe. Nkwibutsa ko atari ibi gusa, wanaza hano kuri referral nawe ukemvita umuntu. Yes, nawe ukemvita umuntu ukaba wabona ama FM S, kuko bakubwira ko uwo muntu yumwembise arayabona nawe ukayabona, of course. So rero gahunda ni yingiyi. Iyi exchange ni nziza cyane, ngira ngo urimo kubibona. Yes, next video ndaza noneho kubereka uburyo noneho aya ma USDT baburetse ka benshi bazi gutransfera amafaranga kuri exchange imwe bayajyana kuyindi cyangwa se bakaba banayashyira kuri bank account. Yeah, rero ku muntu utabizi nibyo ndibuze kubereka. Dukomeze tubane rero, kora subscribe.